Ese basi mwahise nkagenda nkareba undi mwenda mpinduza nkagenda. Vanamo sha, vanamo. Ubu ngende mu muhanda nambaye ubusa nk'umuntu w'umugabo koko? Ntabwo ibyo twebwe, ntabwo twebwe ibyo tubikoze. Gira vuba. Vanamo sha. God have mercy upon us. Mbabarira pe, twumvikane. Harya muri Amerika iyo umuntu Ako se wandekuye, ubundi urambaza iki? Hari ideni nkurimo? Oya, umva nkubwire, urumva ariko neza. Nakubwiye ngo vuga ikintu ugenda kwibye ukibwe na mugenzi wawe, ubundi ubone Ariko kuwufata. Bureka mvuge, wowe ko ushaka kunguza umujinya kandi warambye. Umujinya si ibiki? Wowe vuga nyine ikintu nakwibye nikwishyure Muri nigende. Amerika iyo umuntu yibye bamuhanisha urupfu. Ehe, mbo urupfu. Ni urupfu, nta bintu byinshi, ni urupfu. Ubundi ndekura, ndekura, ndekura. Vuga ikintu ugenda kwibye na mugenzi wawe abyumve. Nyine kivuga. Hari ikintu maze kubona kandi barakivuga nkakigira imitima. Urumva, iyo umuntu yibye agira buriya ngo gutwara umwana ikakurusha uburakari. Wowe waranyibye, none ni ukuzamura ibintu by'umujinya ushaka kurwana. Uzi ko twakwiye? Tubwiye ikintu yakwibye. Nyine hariya. Nakubwiye ngo jyewe ikibazo ufite mu mikino shati God have mercy upon us. Iyi ngiyi shati yonyine. Mpereza. Reka nyiguhe maze ubundi ndeke nigende. Mpereza nyine ubu byorohe. Vanamo, uretse nyine yikuremo ku neza. Se wakwitonze mwana? Uramaye ko se si wibye n'ubwo Ushaka nta n'ubwo iyo wibye ushaka no gutegeka abantu wowe. Arashaka kwirukanka. Mbese urambaza iki? Wamubonye uyu mwenda wambaye ni uwawe ubu. Uyu se nawe ni uwawe? Ni uwanjye nyuma. Reba utari kuri size yanjye se. Ndekura amazi ngaho, reka nkuguhe ntarebe nyine, reka nkuguhe. Mbese basi mwahise nkagenda nkareba undi mwenda mpinduza nkagenda. Vanamo sha, vanamo. Ubu ngende mu muhanda nambaye ubusa nk'umuntu w'umugabo koko? Ntabwo ibyo twebwe, ntabwo twebwe ibyo tubikoze. Gira vuba. Vanamo sha.